wirebera ukuntu igitimba cyawe kiba kiri kusa. twababwiye yuko tuzajya tubagerera hose tukaganira n'abantu bagiye batandukanye. Ubu rero turi Ruganda muri Karongi ahahoze hitwa ku Kibuye, ngira ngo murabibona nk'uko mubona inyuma yanjye. Iki ni ikiyaga cya Kivu, ndi kumwe n'abarobyi. Murabona yuko turimo turatungura, ngira ngo mwabireba. Mbese imirimo irarimbanyije. Twaje gushaka isambaza, rero tukomeze tubane kuri live. Nta kintu kirimo. yanjye watubwira ukurikije umusaza nawe tuganire.
nanone nk'uko mubibona urabona ko twageze ku mazi, turi mu mazi turimo turavugama, tugiye kuroba ubu ngubu, ariko mutagira ngo nyine koko tugiye kuroba, kuko baroba nimugoroba, nibwo abarobyi bajya kuroba bararamo, ariko kugira ngo tubereke ko tuba twabagereyeyo, kugira ngo mwabibona ko nanjye ndimo ngashya, ndimo ndakora nanjye umurimo w'uburobyi. Banagezeyo rwose murabibona, umusaza uri inyuma yanjye twaganiriye mwamubonye, tugiye kuroba ubu ngubu nyine, kugira ngo mbereke umurimo w'uburobyi uko tuwukora hano mu kiyaga cya Kivu, mu karere ka Karongi, muri uyu murenge wa Bwishyura, aho duherereye akaba ari Ruganda, kugira ngo murabibona. Hanyuma rero ngiye kubereka n'imisozi myiza ya Karongi ukuntu hateye neza, mwirebere. Nakibonye ikiyaga cyiza cya Kivu, ikiyaga cyacu gikikijwe n'imisozi myiza, murabibona. Nyuma yanjye murabona poroje kera twitaga amakipe, ariko ntabwo ari amakipe y'umupira w'amaguru cyangwa se ya vore, ahubwo ni poroje, icyo bita poroje. Imbere murahabona katubageze kuri gaze, hari gaze metane, aho bacukura gaze metane. Murabona ko hose tuba twahageze, hose tuba twahageze twigereyeyo, murahabona hose. Imbere nubwo kuhagera bitoroshye, ni kure, ariko murahabona ibitembo bitwara gaze. Ntabwo hagaragara kubera izuba ryavuye hariho n'igicu, ntabwo biba bigaragara neza, ariko muri makeya murabona ko tuba twahageze, tuba twahageze rwose. Tuba twahigereye, muhareba, izi ni inkengero z'ikiyaga, urabona ko rwose ni heza cyane, ni heza cyane. Mujye mugira umwanya musure ibyanya nyaburanga by'igihugu cyacu. Igihugu cyacu ni umubeya, igihugu cyiza cyane, kireze rwose, kiratengamaye, murabibona rwose. Tuba twabyishimiye, twagiye mu kazi, muratureba natwe rwose. Imisozi, ikiyaga cya Kivu ni amazi magari cyane. Ababyiga mu bumenyi bw'isi, gifite kilometero 85 kuva i Goma ugera i Bukavu, kikagira metero 45 z'ubugari kuva ku mbibi, ku nkengero z'ikiyaga cya Kivu mu Rwanda, ukagera ku zindi nkombe z'ikiyaga cya Kivu nyine ku ruhande rwa Kongo. Ni kinini, ni kinini, nicyo kiyaga kinini cyane mu gihugu cyacu, akaba ari ikiyaga kigabanya ibihugu bibiri, kiri hagati y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Rero tuba twagezeyo, mukomeze mudukurikire, mukore subscribe, mukore share, murayikinga amavideo yacu rwose, mudushyigikire, natwe ntabwo tuzabatenguha. Murakoze.
ariko u Rwanda ni rwiza we, u Rwanda ni rwiza pe, ubihakana aze mwemeze, murarureba, murebe namwe iki kiyaga cyiza cy'u Rwanda, ikiyaga cya Kivu rwose pe, u Rwanda ni rwiza, ubishidikanyaho aze tujye impaka, wumva ko ashidikanya ubwiza bw'igihugu cyacu aze, reba hakurya biriya birwa byo hakurya, reba nawe, ahangaha tukaba tugeze iruhande rw'ibitembo bya gaze, tukaba turi hafi ya Kivu Wati ku Kibuye mu karere ka Karongi mu murenge wa Bwishyura. Hakurya nk'uko muhabona ariya ni amazu y'abazungu n'abanyamahanga, rwose baratuyobotse, urabona ko bafite amazu meza rwose ku kiyaga cya Kivu, bishimiye igihugu cyacu cyane, bareba imisozi yacu, imibande ikikije ikiyaga cya Kivu, baraza bayubakamo amazu meza, bubaka ama etaje, bameze neza, igihugu baracyishimiye. Ahubwo natwe rwose banyarwanda tugomba gushishikarira kwita ku gihugu cyacu, tukacyitaho. Murabona ko ni igihugu cyiza rwose, igihugu cy'u Rwanda ni igihugu giteye amabengeza, by'umwihariko ibyanya nyaburanga byacu, dufite amashyamba, dufite pariki, dufite ibyanya byinshi twabisura. Ndabashishikariza gusura ibyanya nyaburanga by'igihugu cyacu cy'u Rwanda, nk'uko nanjye mumbona rwose nayemeye, ndazinduka sura ikiyaga cya Kivu, sura abarobyi muri videwo, muraza kuza kubibonamo, nasuye abarobyi ndeba uko batungura isambaza, baba baraye baroba, rero ni ibintu byiza cyane tuba twishimiye, ni byiza cyane, ndagira ngo mwitegereze rwose murebe namwe. Mukomeze rero mudushyigikire, mukore sheya, mukore subscribe, murayikinga amavideo yacu, ibyiza biracyari imbere, tuzabagezaho ibyiza, ntabwo ari ibijyanye n'indirimbo cyangwa ijambo ry'Imana gusa, twavuze ko no mu buzima busanzwe tugomba kujya tubagezaho byinshi bitandukanye, birimo ubuhamya bwacu, ubuhamya bw'abandi bantu, ndetse n'ibindi byinshi cyane rwose, twiteguye kubibagezaho. Mudushyigikire tubone ibikoresho, nitumara kubibona ibikoresho tuzajya tubakorera utuntu twiza tw'ubwenge, kandi turi kumwe rwose. Murakoze cyane. Murambona mpagaze mu bwato, ndimo ndagashya, murandeba rwose,
babyita kuvugama, niko babyita, ibi byitwa kuvugama rwose, kugashya, ibi babyita kugashya, ngira ngo murambona rwose, babyita kugashya, ndi kugashya amazi.